Imana ibishimire kandi ibambike imbaraga. Uyu munsi nkuzana ijambo rivuga ngo Imana yakumenye batarakumenya, Imana yakumenye ikigeragezo kitarakumenya, niyo mpamvu nta kintu kizagutwara. Ikigeragezo wari wicayemo kibwira ngo ntacyo uzantwara kuko Imana yamenye utaramenya, ntabwo kizakurangiza. Dawidi yagiye mu ishyamba, Imana ibizi ko azaba mu ishyamba. Dawidi yagiye kugeragerezwa mu ishyamba ahura n'ibirura, ahura n'ibindi bintu byose, Imana ibizi yuko Dawidi azahura nabyo ariko akabinesha. Rero nkubwira ngo Imana wamenye, Imana wizeye, Imana wiringiye ntabwo izatuma ukorwa n'isoni. Nubwo waca mu kigeragezo, nubwo waca mu bikomeye, nubwo waca mu bikunaniza, ariko Imana izakurwanira aho uzajya hose, kuko Imana yakumenye izina, Imana yakumenye izina ibyo byose bitarakumenya, Imana iragutoranya ibyo byose bitarakumenya. Niyo mpamvu Imana igiye kukurwanira mu izina rya Yesu. Reka uyu munsi dusangire iri jambo riri muri Samweli wa kabiri ibice 7 ku murongo wa 9, twumva uburyo Imana yamenye Dawidi atarayimenya, n'uburyo Imana yamurwaniraga ikamuha izina rikomeye. Imana uyu munsi nawe yongere kuguha izina rikomeye, Imana uyu munsi yongere guhindura amateka, Imana uyu munsi yongere guhindura ubuzima, Imana uyu munsi yongere kuneshereze, Imana uyu munsi inesha abanzi bawe. Amen. Bibiliya iravuga ngo bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, ariko bazaguhunga bace mu nzira 7. Uyu munsi Imana ineshereza abanzi bawe bace mu nzira 7. Imana inesha ubwo burwayi, Imana inesha ubwo bushomeri, Imana inesha icyo kigeragezo cyo kutabona akazi, Imana inesha icyo kigeragezo cyo kutubaka urugo, Imana inesha icyo kigeragezo cyo kutabona agakiza mu rugo rwawe. Imana ihagurukiwe no kuza kukurwanira mu izina rya Yesu. Reka dusome twumve icyo Imana ishaka ku buzima bwawe. Amen. Hanyuma haranditse ngo ku murongo wa 9 haranditse ngo Samweli wa kabiri ibice 7 ku murongo wa 9 aravuze ngo kandi nabanaga nawe aho wajyaga hose, nkarimbura abanzi bawe imbere yawe, kandi nzaguha izina rikomeye nk'amazina y'abakomeye bo muri iyi si. Amen. Imana yabwiye Dawidi, nabanaga nawe, nagendaga nawe, narimburaga abanzi bawe. Amen. Nkakurwanirira utaramenya, kuko narinzi icyo uzaba cyo. Kubw'icyo uzaba cyo, Imana igirimbura abanzi bawe, Imana igirimbura ibigeragezo byawe. Hari aho byageze Dawidi aravuga ati uyu munsi noneho birakomeye, ntabwo ndi bubona aho nyura. Dawidi yaciye mu bigeragezo bikomeye igihe yari ari mu butayu, ari umwana mutoya, yagiye kuragira intama ari mu ishyamba, ahura n'idubu, aravuga ngo iri dubu sindishobora, ariko aravuga ngo kuko hari Imana yazanye muri iri shyamba, uyu munsi ngomba kurinesha. Aravuga ati ahangaha harimo gupfa no gukira. Amen. Nugera mu kigeragezo ujye uvuga ngo ahangaha harimo gupfa no gukira, ariko Imana izakurwanira mu izina rya Yesu, Imana izakuneshereza mu izina rya Yesu. Dawidi ahangana n'idubu, arwana naryo, ariko kuko Imana yamumenye, kuko Imana yakumenye bitarakumenya, ibyo ngibyo nta mpamvu yo kukunesha, nta mpamvu yo kukurwanya ngo bigutsinde. Uyu munsi Imana irongera ikwambika izindi imbaraga, uyu munsi Imana irongera ikuneshereze, uyu munsi Imana irongera ikurwanire. Dawidi yarwanye n'idubu ararinesha, Imana yongera guha izindi imbaraga zo gutsinda ikigeragezo wari wicayemo igihe kirekire, kuko Imana yakumenye batarakumenya, kuko Imana yakumenye icyo kitarakumenya. Amen. Bibiliya yavuze ngo nagendanaga nawe, n'uyu munsi Imana igendana nawe. Nubwo hari abantu bakubariye iminsi, nubwo hari uburwayi bwakubariye igihe, nubwo hari ibyo ucamo ukabona uyu munsi ntabwo biri bwemere, ariko Imana ntabwo yakuretse. Icya mbere, komeza wizere Kristo nk'umwami n'umukiza, komeza wizere imbaraga z'Imana, komeza wizere imbaraga z'Imana ko zibohora, komeza wizere imbaraga z'Imana ko zihindura amateka, komeza wizere imbaraga z'Imana ko zongera kure mu bundi buzima bundi bushyashya. Haleluya. Uyu munsi Imana yakumenye batarakumenya, uyu munsi Imana yakurwanirira abantu batarakurwanirira. Imana yarimburaga abanzi ba Dawidi, Imana yarimburaga abanzi ba Dawidi, niyo yatumye bimenyekana ko ari asenga Imana ishobora byose. Dawidi yigeze agera ahantu hakomeye. Amen. Ahura n'umugabo bita Goliyati, ari umwanzi ukomeye. Iyo yavaga mu mwobo ngo Abisirayeli bakamureba bose bahitaga barigita, ngo bakabona nta hantu bamenera. Ariko Dawidi kuko yari ariho ubwiza bw'Imana, ariko Dawidi kuko yagendanaga n'Imana,
kuko birera mubwiye ngo abanzi bawe baciye mu nzira imwe bagusanganiye. Hari uburwayi, hari ibigeragezo, hari ibintu byinshi, hari ubukene, hari ugupfundikanya, hari kutubaka urugo, byaciye mu nzira imwe bigusanganiye. Ariko Uwiteka aravugana nawe. Uwiteka arakubwira ngo bazatatanira muri nzira zirindwi, ndetse bizagushaka bikubure, kuko Uwiteka ari wahagurutse ku buzima bwawe, kuko Uwiteka aruhagurukiye kuza kukurwanirira, kuko Uwiteka aruhagurukiye kuza kukuneshereza. Uyu mugabo Goliyati yari ari kureba Dawidi akabona ntacyo amaze. Hari igihe ibibazo bikureba ukabona nta kintu umaze, bikaba bigiye kukwigarurira. Hari igihe Satani akureba kumva kuko yakwifatira, ariko uri umuntu ukomeye imbere y'Imana, uri umuntu w'igitangaza mu bwami bw'Imana. Ntabwo Imana irwanisha ingumi imwe gusa, ntabwo Imana irwanisha ingabo nyinshi. Cyambere ni ukuyizera, cyambere ni ukuyiringira, cyambere ni ukuyikomeraho, cyambere ni ukuyishaka, cyambere ni ukubana nayo, cyambere ni ukufata umwanya ugasenga. Imana ijya ibasha kunesha. Ibwira Dawidi ati, Dawidi terura amabuye 3, uterura ibuye ryo kwizera, uterura ibuye ryo kunesha, ubundi ugendane nange. Dawidi ageze imbere ya Goliyati, baravuga ati, koko naka gasuzuguruzanye, uriya niwe ngiye kuhangana nawe. Ariko nubwo bimeze bityo, nubwo abanzi bawe bakomeye, nubwo uburwayi bukomeye, nubwo Satani akomeye, umwanzi wa mbere umuntu ni Satani. Erega ntago abanzi tugendana inshuti, tugendana nabo duturanye gusa, ntago ari abo dukorana. Umwanzi ni Satani umukoreramo. Amen. Nubwo Satani ari imbere yawe akomeye, arumbaraje, hari Imana ishobora zose, hari Imana ihindura ibihe, hari Imana ihindura amateka, hari Imana ihindura ubuzima. Imana yongera ihindura ubuzima mu izina rya Yesu. Baramubwira ati, nakumenye mbere. Imana yakumenye mbere batarakumenya. Yankubwira ngo nubwo waca mu bikomeye bimeze bite, nubwo uyu munsi bitakunda, nubwo uyu munsi wabona amadeni yamaze kukurenga, nubwo uyu munsi wabona uburwayi bumwe yamaze kugera ku kigero kirekire, ntabwo birageraho hejuru ya Yesu. Amen. Yesu nujya urwana akanesha, Yesu nujya uhindura ibihe. Yesu amano no kuza kukurwanira uyu munsi, Yesu amano no kuza kukuneshereza, Yesu amano no kuza kugushyigikira, Yesu amano no kongera kuza kukwambika izindi imbaraga. Haleluya. Imana ishimwe. Mana Data wa twese, Mana y'imbaraga, Mana y'ubutsinzi n'ubutwari n'ubutabazi, uyu munsi umugaragu wawe Data nyir'ijuru ari imbere yumva ijambo ryawe. Reka yongera amanurwe n'imbaraga zawe, reka yongera arwanirwe n'ububasha bwawe. Bibiliya yatubwiye ngo waraturwaniriraga, waratunesherezaga, uvuga ngo duhaye izina rikomeye nk'abakomeye. Mwami Imana, uyu nguyu wavuganye nawe, reka wongere umuhe izina rikomeye nk'abakomeye, maze umuhindura amateka. Dawidi wamuhindura amateka biramenyekana. Reka wongere wigaragaze kandi wongere witamurire, kuko uri Imana ishobora byose, mu izina rya Yesu. Amen. Amen.